Aha ni mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungo mudugudu wa Gitaba abaturage bavuga ko babangamiwe n'ubujura bukomeje kugaragara muri iyi karitsiye. Ibi babitangarije BTN TV mu gihe kuri uyu mugoroba washize baraye batwaye ihene y'umusaza bakayitwara kuri moto bayizituye munsi y'urugo, ndetse n'abandi benshi imitungo yabo yaratwawe barenzaho baricecekera. Ariko bavuga ko umutekano wano utameze neza kuko abajura benda kubamaraho utwo baba bizigamye. Ubundi umujura yatoboraga wamufata ukamwica agusanzemo, none umujura yatoboye inzu yajya kujyayo ko ngumva mugabo ngo njyewe ubanze nshyikirize umuntu w'isibo nkunkoriho ku mutekano uramukora bati yakubitse umuntu. Murabivugaho iki? Uyu nzu afatiwemo mwamukubita byaba ngombwa agapfa. Njyewe ubundi ikintu mbona niyo bamukubita nibura wenda ntapfe, ariko nyine akumva kumenya bajura nakagarura arajya mu rutoki agatema ibitoki, arajya mu myumbati agakura. Dore nkavuye haruguru hariya kwa murumuna wanjye mvuyeyo, nta myumbati mu murima barakura barajyana mbe batuzengereje. Nagira ngo ejo bundi bazituye n'umuturanyi iziritse iruhande rw'urugo bahita bayirukankana kuri moto. Uzi ubujura buhari? Ariko ubujura buhari ntabwo ari bwa bundi bworoheje. Abajura bahari ejo bundi bazituye n'umuturanyi barayijyana, bamaze kuyijyana turaceceka. Ejo bundi ku muturanyi wanjye baraza bahita bafata imigozi bazirika inzugi bazihuza n'amadirishya bahita bamwiba inkwavu mu nzu ko zirara mu nzu yo hanze. Umusaza yarakinguye ari kumva ibintu bivuga asanga inzugi zirafunze kubera bazizirikiye ku giriyaje z'amadirishya n'iz'urugi baziziritse. Maze kuzizirika umusaza yavugije induru twe twahageze dusanga inkwavu bamaje kuzijyana banagiye tuzitura bya bigozi biri aho ngaho. Ubujura bumeze nabi cyane. Ubujura bumeze nabi, ihene mu nzu barazitwara ko baherutse ku nzira ku rugi ntibarushenge bashaka kuzitwara se nka zibatesha. N'ubujura burahari cyane rwose, bumeze nabi ubujura nabwo abajura b'ijoro. Ubujura bwangaha burakabije kuko inanga ubujura burakabije kuko hari abantu benshi cyane b'ibisambo birirwa bicaye ku mihanda bategereje abo umuzina cyane kuko byose barabitema bakabitwara pe buracyo ugasanga ibintu babyangaje babijyanye. Ni ku cyifuzo cy'aba baturage bo bavuga ko umujura agiye afatwa yazajya hanwa bihagije kugira ngo n'ubutaha na bagenzi be b'abajura babashe kuba bareberaho, aho basaba ko yazajya kubitirwa mu ruhame nko mu nama akajya yajyanwa gufungwa. Nk'abaturage uko tubifata ni uko nk'uw'ibyo ikintu cy'umuntu yagombye kubihanirwa by'intangarugero n'undi wabitekerezaga akabireka, kuko uwa mbere yabihanuye bakabona uko byagenze nta wabisubira. Twebwe nicyo twakwifuza ni uko umujura yajya afatwa agafungwa, cyangwa yafatwa afatiwe mu cyuho agakubitwa yashaka kurwanya abamufashe, niyo yapfa ntakintu aba akimaze. Mwadufasha mukatuvugana rwose tukagira umutekano tukawubona uhagije, turazengerejwe. Ni ku murongo wa telefone kuvuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari Alexis Bucyana atangariza BTN TV ko iki kibazo batari bakiza ariko bagiye kugikurikirana. Habaye ubujura bw'inkwavu, ihene, reka n'ubundi ngiye kujyayo mu nteko reka turagikurikirana, ariko nta n'amakuru tutari dufite. Leta nta ngamba zindi umutekano nta kujenjeka ariko ntihabura abakidobya. Ni ukuvuga ngo umutekano urahari, abanyirondo barakora kandi barahembwa bari motive, ahubwo ibyo byabaye muri iri joro ubwo tugiye kubikurikirana by'umwihariko tumenye abo babigizemo uruhare, tumenye n'abo bibwe n'abakubiswe n'uwo mu bwoko yakubiswe. Aho kugira dushishikariza abaturage nanone bajye batanga amakuru kandi batangire ku gihe.
Ni mu gihe atari iki kibazo gusa kigaragaye muri ikaritsiye cy'uyu watwawe ihene, harimo n'abandi bagaragaza ko batwawe intama ndetse n'ingurube n'abatwawe inkwavu bafungiranywe mu nzu. Ni mu gihe bavuga ko iyi system ikomeje kwaduka muri ikaritsiye, kuza bakagufungirana mu nzu utwawe bakadutera ubwangushye bakatujyana. Ngendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali mu murenge wa Jari ku mudugudu wa Gitaba. Rutanganirwa Silas ni umuturage utuye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu kagari ka Muhima, ararira yo kwareka nyuma y'uko amusuye mu nzu yubakiye, aho bavuga ko iyi nzu yatejwe cyamunara. Ibyo avuga ko iki kibazo cyerekeranye n'iyi cyamunara ntacyazi, ni mu nyuma y'uko asoje igifungo cy'imyaka igera muri 15 yose yarafunzwe, yageze mu murenge wa Muhima aho yarasanzwe atuye, akomeza kubaho mu buzima busanzwe nk'uko abitangariza BTN TV. Nyirayo uyu musaza ibyo yafashe nk'akarengane ni yageze arwanya ubuyobozi, yaje kubureka burinjira busora ibyo busora, asaba ubuyobozi ko nawe yaza guhabwa ubutabera. Uyu musaza avuga ko n'igihe cyamunara yabereye atigeze abimenya, ndetse ko nta n'igipapuro kigaragaza ko abagiye guterezwa cyamunara yigeze abona, gusa yabonye igipapuro kimanitse ku kagari agasoma yitonze neza, akaza gusanga amazina agahita akasaba ko iyi cyamunara yahagarikwa. Mu gihe bikiri gukurikiranwa n'inkiko ko iyi cyamunara yahagarikwa, uyu musaza ashidutse bamushinzeho ibirindiro, bamusaba ko yasohoka mu iyi nzu ikaba yahabwa nyirayo. Ni mu gihe umusaza adahwema kugaragaza ko ibi ngibi ari gukorerwa, areka arengane bidakwiye kuba byakorerwa umunyarwanda. Uyu musaza umva uko abitangariza BTN TV, ni mu gahinda kenshi ndetse n'umubabaro n'amarira menshi adahwema kujenga mu maso yiwe, avuga ko muri 2020 nagiye kubona mbona igipapuro kinyishyuza inuza imitungo, kandi mbere hose muri iyo myaka yose kuva muri 1996 nta muturage wa hano bose ubabajije wigeze abura ikintu cye ngo aze kukimbaza. Ubwo bagiye muri menu bumwe muri iriya ministere ejo bundi poroza amenye ubumwe hano muri ministere igaragaza yuko jyewe hari ahantu nigeze nsenyera nyina wabera Rose. Nyina wabera Rose ntawe nzi, no mu mapuro zose nandikira ubuyobozi mbasaba imbabazi mbabwira rwose munyereke uwo nyina wabera Rose, simpakana wenda ko atasenyewe, wenda yarasenyewe. Niba yarasenyewe rero yamfasha akangaragariza njyewe aho naba naramusenyeye hariho nkanamusaho. Ibyo bintu nkanabibaza, ahubwo abaga sinzi wenda babici inyuma bakaza bakabigira gute, bakaza bakagenda bakajya mu rukiko tutaranaburana, bati urukiko bemeje yuko ubwo n'urukiko rw'ibanze nagiye kujuririra pito nagiye gutanga mikirego taba urwo rubanza niba rwarabayeho koko. Iyo baruwa ndayifite ndabigaragaza byose, maze kubigaragaza ubwo wowe rubavu niwe waje ndavuga ariko nge sinjya suzugura ubutegetsi. Iyo sinyasiyo yawuzanye andikaho yuko ibi bintu ntabyemeye, nibwo mbasha kugusinyira. Arabyandika koko, yampaye iyo ya mbere. Iya kabiri yagiye gutera icyapa ku kagari ngo ko hano hari muntu zahari ku isoko. Ibi byagarutsweho na bamwe mu baturage bari bari kureba ibiri kubera muri uru rugo rw'uyu musaza. Ibyo bavuga ko nta bumuntu byagaragayemo, n'aba ntibahwema gusaba ubuyobozi ko uyu musaza yahabwa ubutabera akaba yasubizwa bagakurikiza icyo amategeko agena. Ariko bakumusaba gutya ntabwo babikwiriye, nk'umuntu w'umusaza ukuze gutya n'umumama we ni umukecuru, ntabwo ari umuntu ukuze, ni umukecu nawe kandi igicumbi udashoboye, afite n'undi mwana w'ikimuga, noneho kumusohora gutya ntabwo nanjye none aha ngaha. Ariko uyu musaza nk'igihe tumaranye nk'uko avuga igihe cyose avuga ati niwomburana nawe simubona kuko ararengana, ni akarengane kuko ari gukorerwa, niagaragazwa umuntu baburanye azaburane bo kumusohora mu nzu n'imyaka yose amaze aha ngaha nta nikavukire. Ni ukuvuga rero nimba ari kavukire niba mugaragaraza umuntu wese baburanye aza baburane nawe bakire bakiye kumugaragara, ariko bo gufata umuntu wa kavukire umaze imyaka 10 n'ingarenga n'ugurishije nawe waguze muri cyamunara ni musaza yavuga ko atamuye ibintu rwose ntabwo mbizi, urabona birimo akarengane kuko nta kuntu rero nta mukuru w'umudugudu uhari nta w'umutekano uhari.
Ibi byaduteye kwegera uyu Twizere Jackson umuhesha w'inkiko w'umwugari waturutse mu karere ka Rubavu. Kenshi uyu Jackson asuzugura itangazamakuru dore ko ubwo twageragezaga kuvugana nawe yabanje atahwemye kuvuga ko izi kamera z'itangazamakuru yazimena ushaka kurwanya itangazamakuru bikakuyobera. Twaganiriye nawe ntahwema kugaragariza BTN TV ko ibyangombwa byose bibahereza uburenganzira bwo gusora uyu musaza mu nzu babifite. Ikibazo kiri aha nkuko wabibonye turi gusohora uyu muntu mu nzu kubera ko yagurishijwe muri cyamunara kubera urubanza yatsinzwe muri gacaca ntiyishyura ku neza biba ngombwa ko bagurisha muri cyamunara hamaze kugurwa rero waguze yifuje ko inzu ayihabwa abisaba uriya musaza nkuko yabikubwiye ntiyabimuha natwe turamwandikira yayitanga tumuha n'integuza y'iminsi 15 ariko ubu hari hashize iminsi 45 yaranze kuyivamo nk'uko ubibona uyu munsi twaje mu gikorwa cyo gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko kugira ngo uwavuze muri cyamunara abone uburenganzira bwe abone inzu yaguze natwereka ku bipapuro dukashyiruza n'igipapuro gisoza urubanza uyu mubishatse twabikwereka kuko birahari ntabwo twaza gukura umuntu mu nzu. Ni nyuma y'uko atangarije BTN TV ko bafite ibyangombwa bibemerera gusora uyu musaza mu nzu twerekeje ku modokari ye ngo tubashe kuba twareba kuri ibyo byangombwa. Tukikera kuri iyo modokari yatangarije BTN TV ko ibyangombwa ngo babisize mu rugo. Bisobanuye ko ari ibyo umuhesha w'inkiko yakoze ibyo wabimubaza by'imanza zaciwe singe ubisobanura wajya kubaza hari umuvugizi w'inkiko yabigusobanurije iby'inkiko gacaca wakwegera hari umuvugizi w'urwo rwego ngere ntabwo yego nyine nibyo nagusobanuriye ko inzu ndi guha uwayiguze ndi guhesha nyirayo ishingiye kuri icyo cyamunara iyo amaze gutsindwa rero uwaguze muri cyamunara ahabwa ibye icyo ni icyo twakoze nk'uko nabikubwiye urubanza rwakurikiranaga nde icyo gihe urubanza yaregaga umuhesha w'inkiko wateje cyamunara wajya kubibaza wateje cyamunara kuko njye igikorwa najemo ni icyo gukura mu guhesha umuntu inzu yaguze muri cyamunara uwateje cyamunara n'undi muhesha w'inkiko wamureba akaguha ibisobanuro by'uburyo yateje iyo cyamunara. Ibi byaduteye kwegera uyu Clovis waguze iyi nzu mu kuganira n'itangazamakuru yabanje kwihakana ko atari we waguze iyi nzu ari uwayihagarariye nk'uko abivuga ndetse avuga ko iyi nzu yayiguze mu cyamunara ku ikoranabuhanga. Ninjye nahaguze ariko nabonye nabigize birebire sinzi ikibazo mwagize ariko umusaza twebwe twababajije mwaguze hano batubwira ngo ntabwo yemwe nahaguze naguze ku cyamunara naciye amezi atandatu umusaza namuhaye igihe kirekire cyo kwitekerezaho ajya mu kuburana hose hashoboka ndamwihorera ariko hose yaratsinzwe nta rubanza na rumwe yatsinze nabidinze kuri minijisite nk'uko bisanzwe biba procedure nishyuye kuri konti ya minijisite ndabidinga cyamunara ku rutonde hose biba bihari muri sisiteme nabonye itangazo n'ubu ku kagari riramanitse ndagenda ndabidinga muri sisiteme niba sisiteme ukuntu basigaye babikora ubizi sinzi bidinga kuri minisitiri kuri konti ya minijisite y'ubutabera ugashyiraho amafaranga egisipertize baba bayikoze umutungo w'ipi ayi biriho icyo ugiye kugura uba ukireba ugapigana. Ni mu kugerageza kumenya ikigiye gukorwa ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana na perezida w'inkiko ku murongo wa telefone ntibyadukundira. Nge ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali mu murenge wa Muhima ku musaza wasowe mu nzu.